Turabaramukije inshuti bavandimwe aho muherere hose mu mpande enye z'isi. Njye ubasuhuza mbikuye ku mutima ni Lion Damureri Manas, umuhungu wanyu, ndabakunda cyane. Reka ngushimire wowe wabashe gukora subscribe, like, share na comment, ubundi dukomeze kujya twibanira umunsi ku wundi. Mu by'ukuri uyu munsi twabakoreye icyegeranyo cya ba nyampinga b'u Rwanda, ikamba rya nyampinga bagiye barisimbuza amapingu. Ese buri muntu wese yakibaza ati: "Byagenze gute kugira ngo ikamba rya nyampinga risimbuzwe n'amapingu kuri ba Miss Rwanda? Ubundi byaba byaragenze gute?" Umunyarwanda yaciye umugani ngo nta mwiza wabuze inenge, na nyirahuku igira amabinga. Ubusanzwe mu mateka y'u Rwanda, nyampinga yari afite umwihariko mu buranga n'umuco udashidikanywaho. Nyampinga ni izina rusange ry'abari b'u Rwanda, aribyo bishatse kuvuga umwari w'umutima, mu by'ukuri umwari ubereye u Rwanda. Icyakora kuri ubu mu Rwanda ntibikiri inkuru kumva ko nyampinga w'u Rwanda, umwari w'umutima, ashobora kwisanga mu mapingu akurikiranyweho ibyaha bigiye bitandukanye. Bwa mbere mu mateka y'u Rwanda, mu 2022, nibwo humvikanye inkuru y'uko umwari mwiza uhiga abandi mu 2017, Iradukunda Elisa, afunzwe akekwaho gukoresha inyandiko mpimbano no kubangamira iperereza. Abantu batangiye gucika ururondogoro, batumva uko nyampinga w'u Rwanda yafatwa agafungwa akurikiranyweho ibyaha. Icyo gihe Miss Iradukunda Elisa yafunzwe agerageza gushaka ibimenyetso byafunguza umukunzi we Ishimwe Dieudonné, uzwi nka Prince Kid, wayoboraga kampanyi yitwa Rwanda Inspiration Backup yateguraga irushanwa rya Miss Rwanda. Prince Kid yari akurikiranyweho ibyaha byo gukoresha undi imibonano mpuzabitsina ku gahato gusa cyangwa gukora ishimishamubiri rishingiye ku gitsina no guhoza undi ku nkeke bifitanye isano n'imibonano mpuzabitsina. Icyakora muri Gicurasi 2023, urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro rwategetse ko Miss Iradukunda Elisa wari umaze igihe afunzwe arekurwa by'agateganyo, agakurikiranwa ari hanze. Nyampinga w'u Rwanda yafunzwe azira icupa cyangwa se ubusinzi. Ibi ngibi rero bikaba byaratumye abantu benshi bacika ururondogoro kuri iyi nkuru, aho nyampinga w'u Rwanda nk'urwagwa akarufiningiza bya nyabyo, agatumagura amatabi, akambura amajipo akamanika ku ruhande, abahungu bitwa inzererezi cyangwa se za mayibobo zikamucundeba kakahava. Nyamara yanatambuka ngo ajye mu modoka ye, akagonga imikindo, amapoto y'amatara ku mihanda yose akayaritura agashyira hasi. Nyuma y'imyaka 2 gusa, undi munyampinga w'u Rwanda, Nshuti Muheto Divine, yafunzwe azira gutwara imodoka yasinze nta ruhushya rwo gutwara, kugonga ibikorwa remezo no guhunga nyuma yo kugonga ibyo bikorwa remezo. Biragoye kumva uko umukobwa w'umutima wahinze abandi ndetse mu by'ukuri yisanga ahantu nk'aha, atakibasha kwiyobora mu muhanda, yarenzwe n'ibiyobyabwenge n'ibisindisha, yarongowe byakomeye, ibintu byagiye bifata indi sura. Ubwo ku wa kane tariki ya 31 Ukwakira 2024, Miss Rwanda Muheto Divine yari mu rukiko rw'ibanze rwa Kicukiro yiregura ku byaha akurikiranyweho. Ubushinjacyaha bwamusabiye gufungwa umwaka n'amezi 8 n'ihazabu y'2000 y'220,000 by'amafaranga y'u Rwanda. We yavuze ko iminsi 11 amaze afunzwe yize isomo rikomeye, ku buryo ibyo yakoze byose atazongera kubikora ukundi. Ati: "Nkaba mbisabira imbabazi." Ibaze nawe, irushanwa rya Miss Rwanda ryapfiriye mu iterura. Kuva hategurwa amarushanwa y'ubwiza mu Rwanda, abantu mu bihe bitandukanye bagiye bavuga ko batabona umusaruro w'iri rushanwa, cyane ko nta muntu wanyuze muri iri rushanwa cyangwa se muri iki cyiciro uzwi, haba mu nzego nkuru z'ubuyobozi cyangwa urundi rwego rukomeye, abikesha Miss Rwanda. Yewe, Mu busesenguzi bwagiye bukorwa na Damuru TV Show ndetse n'ibindi binyamakuru bigiye bitandukanye bikorera hano mu Rwanda ndetse no muri East Africa, bamwe bavuga ko nta musaruro na mukeya iri rushanwa ryigeze ritanga, kubera yuko abagiye barivamo, abataratwise inda z'indaro bagiye bafatirwa mu byaha nk'ibyo byose, abataragiye bafatirwa mu biyobyabwenge bagiye bafatwa basinze. Muri Gicurasi 2022 nibwo iyahoze ari Minisitiri y'Urubyiruko n'Umuco yatangaje ko yahagaritse ibikorwa byo gutegura irushanwa rya Miss Rwanda, kubera ko hari iperereza ryari rikiri gukorwa ku byaha by'ihohotera rishingiye ku gitsina icyo gihe ryavugwagamo muri iri rushanwa. Kugira ngo ubone ikamba byasabaga kuba wamaze gutanga igitsina. Ubusanzwe ryari irushanwa ryahuzaga abana b'abakobwa, bakavuga imishinga bafite bazakora nibamara gutorwa. Icyo gihe yafashaga sosiyete y'u Rwanda muri rusange, ariko byaje kuba bibi cyane, hatangiye kumvikanamo ibyaha mu by'ukuri mu bategura iryo rushanwa, ndetse byatumye minisitiri irireberera ifata icyemezo cyo kurihagarika. Ubu imyaka 2 irashize iri rushanwa ritaba nk'uko byahoze, ndetse nta n'icyizere cya vuba cyo kongera kuba, kubera yuko ibintu byakomeje kugenda biba rudubi. Ngaho ba Prince Kid batangiye gufata abana ku ngufu no kubakoresha ibijyanye n'imibonano mpuzabitsina ku gahato, ngaho barafunzwe. Abandi nabo baryitabiraga batangiye kwivamo, bavuga uburyo bagiye batanga za ruswa z'igitsina, kandi mu by'ukuri abantu benshi bari bazi yuko ari amasugi. Ubu imyaka 2 nyine ikaba ishize, mu by'ukuri nta n'icyizere namba namba cy'uko iri rushanwa rizagaruka. 2 irashize mu by'ukuri n'irushanwa ritaba, kandi mu by'ukuri abantu bakomeza kugenda bavuga bati: "Hakabonetse Miss Rwanda, hakabonetse Miss Rwanda usimbura uyu musinzikazi wabaye akazizi." Mu gihe cyose haba hari igitekerezo cyo kugarura iri rushanwa ryatangaga ibyishimo kuri bamwe, by'umwihariko ku rubyiruko, cyane cyane abasore, kubera ko bajyaga kwirebera abakobwa bipenengeza imbere ya Prince Kid, Inteko y'Umuco cyangwa minisiteri ifite inshingano ku rubyiruko n'ubuhanzi bakwiye kubanza gusesengura ku muntu ukwiye guhabwa ikamba ry'ubwiza, kandi hakagenzurwa ko niba uhabwa iryo kamba arikwiye, bityo bidakomeza kuba icyasha k'umukobwa w'u Rwanda. Nk'uko mubireba mu mafoto, ibintu byakomeje kugenda biba akasamutwe, haba kuri uyu mukobwa ufite ikamba rya Miss Rwanda, Ishimwe Divine Muheto. Mu by'ukuri abantu benshi baje no gushaka kuvuga bati: "Nihakorwe urwagwa maze rwitwe umuvuna muheto." Ariko nanone ibi ngibi bikaba bitakomeza kugenda bigarukaho cyane, kubera yuko akabaye icwende katoga. Niyamburwe iri kamba, ribikwe yo gukomeza kujya aryitwaza ngo akore ibyaha. Reka dukomeze kugenda tubifuriza amahoro y'Imana rero, inshuti bavandimwe mu rwose mu mpande enye z'isi. Njye ubategurira nkanabagezaho ibi biganiro bikomeje kugenda bihugura Abanyarwanda ndi Lion Damureri Manase kuri mikoro. Ndabakunda cyane. Ciao ciao, hasta la vista. We love you 'cause we loving life we live, 'cause we live life we love. I love you so much.